banyita ndayishimiye etienne uvuga mu mudugudu wabarengaga kagari ka nyabinare umurenge wa nyakabuye karere ka rusizi intara y'uburengerazuba igihugu cy'u rwanda diyosezi ya cyangugu umugabane wa afurika abanyobora abasazi ba rusizi na nyamasheke akaba ari bweyeye butare gikundamvura gitambi muganza bugarama nzahaha gashonga mururu kamembe wimbogo nkanga nyakarenzo ntabwo dukeneye utumurikira ngo twereke inzira tunyuramo yo kwiha agaciro turayizi tuzayishakira twarabiharaniye twarabipfiriye nta n'umwe ufite uburenganzira bwo kutuzana agasuzuguro akandi gakora umugabo ya umugabo duture navuze ati nimuntabare nimuntabare tutubaye icyubaye icyo kuko yari yasinziriye yasamye ati imbeba ingiye mu nda noneho abakontresigise babashinyaguza bamwe bati ni ugukubita inda imbeba igasohoka abandi bati reka reka umva abashinyaguza abandi noneho bati ni ukoherezamo injangwe igafata ya mbeba abandi bati reka da bati ni ukumuha suma ya panya bikarangira noneho igafata ya mbeba ikamupfira mu nda abandi bati reka da bati ahubwo ni ukumujyana kwa muganga bakamukorera sezeriye bati atara atwite none se ubaracyaniha na n'ubu baracyaniha imbeba iracyarimo iracyarimo ntabwo dukeneye utumurikira ngo twereke inzira tunyuramo yo kwiha agaciro turayizi tuzayishakira twarabiharaniye twarabipfiriye nta n'umwe ufite uburenganzira bwo kutuzanaho agasuzuguro indirimbo zanjye zigomba kumvwa n'umunyarwanda uwo ari we wese twajya mu mashyaka muntu wa FPR agomba kuzumva yumva ziryoshye ni nka bibiliya ni nk'aho wabaza papoti bibiliya izumvwa nande papa azakubwira ati uwo ari we wese kuko harimo ijambo ry'imana njye umuntu wa FPR nashaka indirimbo zanjye agomba kuzumva akazitunga umuntu wa RNC itavuga rumwe na FPR agomba kuzumva so ushobora gusanga kuri WhatsApp rero umuntu wa RNC cyangwa FDR ayinyandikiye njye mufata nk'umuntu ndetse nkaba nanamwigisha reka nanamuzi nanamwigisha ntabwo abiyeho gucibwa kuko buriya na Paul Sauli yarahindutse ntamwigisha njyewe ariko nta politiki njye nzajyamo kuko nafashe inzira y'ubuhanzi ariko bwa buhanzi bumeze nk'umuririmbyi abamushaka bamureba yitwa Tiken Jafakuri aba muri Cote d'Ivoire ushobora no gusanga kenshi atumvikana n'ubuyobozi nawe ubwo aribwo bwose mugihe se vuga ngo nzahangana n'ubuyobozi ariko ikibi icyo ari cyo cyose urumva rimwe na rimwe kukaririmba n'ibintu biri sosiyali bamwe bakaba bagiteranya na politiki kuko ushobora kuririmba nk'ubu nk'icyiciro cya mbere cy'ubude ndabasabira mwizagumamo nimuzamuke uyumvise akahita yita politiki ntabwo ari ukubimeze yego kuko biba ari politiki ariko politiki ntivuga kwigomba no gucecekwa politiki mbi ni iyi yaganishije abantu mu kuvangura nimwumva nzanye politiki ngo ntabwo dukeneye utumurikira ngo twereke inzira tunyuramo yo kwiha agaciro turayizi tuzayishakira twarabiharaniye twarabipfiriye nta n'umwe ufite uburenganzira bwo kutuzanaho agasuzuguro